Shuti zacu mudukurikira kuri School of Health Care Complete Natural Path Medicine SNM TV. Tunge kufata kanya kugira ngo tubageze aka ka video kagufi kagamije kubereka inama mwakoresha kugira ngo murinde abana gupfa amatwi bitewe no kwipfuna nabi, cyane cyane abana iyo bafite ibibazo bya sinuses bakagira amarerji aterwa n'ihinduka ry'ikirere. Akenshi usanga abana ntago baba bafite ubumenyi buhagije mu buryo bagomba bashobora kwipfuna kugira ngo batagira ibibazo. Akenshi rero ababyeyi mu kuyobora abana hari igihe nabo baba batabisobanukiwe. Niyo mpamvu dufasha aka kanya kugira ngo mu minota mikeya tubasobanurire byari ibyo. Murabona uru imyanya y'ubuhumekero murayibona hano, murabona ahangaha, murabona ahangaha ni masuru. Ni ukuvuga ngo iki gice mureba iki gice kirimo utuntu tumeze nk'udufuka n'imyobo irimo arihuza, nk'uko mubibona iva mu mazuru iza igahuza amatwi, hakaba iva mu mazuru ikaza igahuza ikanyura hejuru y'amaso ndetse igahuza n'amaso. Iyo miyoboro niyo yibita sinuses. Iyo miyoboro rero ndetse hari n'umwenge munini uva mu mazuru uza ukanyura mu gutwi, iyo bita eustachian tube. Iyi miyoboro ikunze kugira guteza ibibazo iyo umuntu yitsamuye agashaka gufunga umwuka ntawurekure, bishobora gutuma hari udutsi duturika hano imbere, bikatuma umuntu ahita ava imyuna. Ko kubana bikunda kubaho. Ikindi gishobora kubaho nuko umuntu iyo yipfunye afashe amazuru gutya akayafata gutya, mu rugero akayafata gutya agiye kwipfuna, ibi ni bibi cyane kuko ubufunze umwuka nibugize gutya ubufunze umwuka. Ni ukuvuga ngo rero iyo usunitse kandi wafunze umwuka, icya mbere mikrobe zari ziri mu mazuru zihita zigenda zikajya mu matwi ndetse zikajya no mu maso, kuko hano harimo hano mu mpanga harimo sinuses zita fronto, na hano hari izindi sinuses zitwa sigmoid, na hano hari izindi sinuses zitwa maxilla. Izo zose ni udufuka duhari, mbese umuntu yabigereranya nk'aho ari ubuvumo buhari umwuka ugomba kunyuramo kugira ngo habeho guhuza umwuka uhuze ushobora kuzengurukamo uhuza amaso n'amatwi n'amazuru ndetse bimanuke no hepfo mu bihaha. Kubw'ibyo rero iyo habayeho ikibazo umwana agafungiza, uramenye ntugahate ujya kumupfuna ukanda amazuru kwa kundi abantu bipfuna nyine bimwe naberetse gutya, ahubwo icyo ukora ni iki? Ubanza ugashyushya iki gice, ni ukuvuga ngo ukora gutya, ukabanza ugashyushya aha hejuru ahari sinus za maxillary, ukazishyushya. None umaze kuhashyushya ikindi ukora, igitabo cyacu dukirambitse hasi turakigarukaho, ikindi ukora ufata igikumwe ugashyira aha kwiri gufa, aha naho harimo sinus aha mubona, noneho ugafata izuru ugakanda ahandi ukajyana ahagana, ni ukuvuga ngo iki gikumwe kiza gisunika hano izuru rikaza gutya, ugahindura nanone ugasunika izuru ugasunikisha igikumwe ahangaha, aha harimo izindi sinus rero ukagira gutya, ni ukuvuga ngo uri kuzibura utwo dufuka kugira ngo ibi mucus cyangwa se ibimwira birimo bishobore koroha, noneho bishobore kuza gusohoka. Icyo gihe rero iyo umaze gukora ibyo icyo ukurikizaho ni iki? Ni ukumupfuna. Kumupfuna bigenda bita ushyiraho hano, ariko
ntabwo ukanda icyarimo ukanda uruhande rumwe rundi rukaba rurekuye none uruhande rurekuye nirwo usunikamo umubwira gasunika iki myukas cyangwa se kimwira ubundi ugafungura uruhande rundi ukare agasunika mu rundi gutari rufu nuko buryo bwiza bwo kwipfuna ku buryo bufite umutekano udashobora guteza ikibazo iyo rero bidakozwe neza gutyo ikivuka niki iyo ufunze amazuru gutya bishobora gutuma umwuka ugenda ugahita ujya mu matwi niyo mpamvu benshi bapfuna yajya kumva amatwi arapfuye arazibye burya ni umwuka bayobejemo kuko wafunze amazuru ntuzongere kubikora ikindi nta guhita wipfuna igihe umva wafungije ahubwo ubanza ugashyushya nk'inshuro 5 hano none warangiza ugakora bwa buryo bwo kupusa hano kuri gufa iri arahantu harimo umwenge none ugasunika izuru gutya ugaro kugira ngo washyushye warangiza ukabona kwipfuna nako ngako nashaka kubabwira kubana rero umwana ukunda kugira ikibazo cya bronchite cya sinusite cy'ibicurane murinde gukora mu mazi igihe cyose imvura iri kugwa cyangwa igihe imvura iri gututumba ikirere kimeze nabi nirinde gukora mu mazi umufubike mwambika amasogisi umwambike naga kuko ahangaha kubujana aha mubona ahakorana cyane n'imyanya y'ubuhumekero iyo umwana ahakoze mu mazi bivuga ngo icyo gihe iryo joro murarara nabi umwana ararara ameze nabi kubera ko yamaze amukoze hano wa mwana ugirareje byanze bikunze arara murya gaca ajya nijoro akagira umuriro akagera hafi muri 40 kubera kanga hariho ama referral reflex akorana n'ubuhumekero cyane ni kimwe no kumaguru hariye kirenge gihurire n'akaguru iryo nibanga ni kuvanga umwana ugira icyo kibazo agomba kwambara amasogisi buri mugoroba ndetse akarindwa gukora mu mazi igihe cyose imvura yaguye n'umuntu mukuru ugira ibibazo by'amasinizite n'amaallergy ndetse na za bronchite nawe nuko akwiye kwirinda gukora mu mazi akonje cyane cyane amazi y'imvura imvura yaguye no kwambara amasogisi buri gihe umugoroba uje ndetse akambara na ga zimufunga cyangwa se akambara umwenda umufata ku buryo hano hadakonja imbeho itakubitanga mwabonye amubujana murabibona rero ko ubutaha tugiye kujya tubaha masomo yacu ubutaha tuzajya tubaha ibintu twigishirije hano muzamubibona tuzadushyiraho hano gutya tuzatangira kubibaha dusobanura dore n'aka tugenda tubereka buri kintu cyose tukibigisha direct nk'uko mwaba muri mwicaye mu ishuri iyi ni gahunda nshya tugiye gukora mu minsi iri imbere turayibereka ibyo tugiye gutangira gukoresha wa mwana wacu ufite ikibazo cy'ubumekero ni murebe ubu ukuntu ari gukorora ni kuvuga rero ngo uyu mwana uri gukorora gutya akeneye gufashwa rwose akeneye kwitabwaho hari ama reflex rero hari ama reflex ashobora gukorwaho abazakenera kumenya ama reflex bakoraho kugira ngo bafashe umwana ufite ibibazo by'amareji kwabategurira kose zihariye ariko zishyurwa ushaka kugira ngo ugire kose yo gufasha gusa umwana ugirareje ikintu wajya ama reflex wajya ukoraho n'igihe wayakoraho na technique wayakoraho twabibabwira murabibona ko tubifite twabibasobanura rwose mu buryo bwimbitse tukabaha isomo ku buryo uba umu expert mu gukora kuri sinuses umwana akamera neza murabibona angaha uko utangira sequence ukushyushya ikirenge ariko yenda mbavumbijeho nyabuna buri mugoroba wa mwana ufite ikibazo gerageza ufate amavuta uyavugute mu ntoki ashyuhe niyo yaba vaseline umusigire mu kirenge washyushye cyane nurangiza ubone kumwambika amasogisi ndetse usige no hejuru y'ikirenge yenda n'ubufite ka kapomade camphre gakoreshe umusige umusiga mu cyo musikirenge no hejuru y'ikirenge nurangiza umufubike biramufasha ibi tubibahaye kugira ngo bibafashe murabona izo sequence ko zimeze urabona no kugenda ukurikije amazone ibi tuzabibasobanurira byo bita reflex zone tuzabibasobanurira ni inshingano yacu tuzabibabwira rwose mu humure nta kintu tuzabahisha na kimwe mu byo dufite muri package tugomba kubaha oya nta kintu tuzabahisha na kimwe okay numva ari ibi ibindi byo ibijyanye n'urugendo rw'amaraso murabizi ko nabyo bikunda kujyana
n'ubuhumekero kuko ibumekero butagenda neza burya namaraso ntabwo agenda neza ibi tuzabibasobanura nabyo uko bikorana n'ubuhumekero igihe urugendo rw'amaraso rushobora kubangamirwa n'ubuhumekero murabizi ko umuntu arwaye bicurane ashobora kwitsamura yafunga inuza imitsi y'umutwe igahita turi kubwo ni umyanya ya iki ni rwungano rw'urugendo rw'amaraso rwitaru rwatakwa murabona iyo mitsi yo mu mutwe niyo mpamvu mujya mubona mukabona umuntu urwaye sinizite akunda kugira amaso agashirira burya ni capillaire zo mu maso cyangwa se udusuduto dutwara inuza tuba twabyimbye ndetse amaraso ari kugendamo ari menshi cyane kubera ko abashyushye cyane harimo pressure ubwo rero ibyo nabyo tuzabibasobanura aho bihurira n'ukuntu wabirinda kugira ngo hatagira ikibazo kivuka gitewe n'ikindi kuko umuntu ashobora kuba yirwariye grippe isanzwe ariko bikavamo kugira stroke murabyumva neza niyo mpamvu ari ibintu bigomba kwitonderwa cyane cyane okay murakoze cyane nagira ngo gusa mbavumbisheho kubyo tubagire gusa ngiye tugaruke icyo twashaka kujya ni ukugira ngo mufashe abana batoya uko bagomba kwipfuna kugira ngo badapfa amatwi uko afunga amazu gucya umwuka ujyamo ukica amatwi ndetse bishobora no gutuma n'amaso agira mujya mubona n'abantu baturumbuka amaso kubera abantu barwara za sinizite kubera guhora baforusa nyaboneka mubabwire be kongera kujya bipfuna gutya oya ni gutya cyangwa gutya ariko wabanje gushyushya hano kandi ukabanza gushyushya hano unasunika uruhande rutandukanye naha ni uko nguko ubwo murakoze cyane ako karagaciyemo kugira ngo kubera iki kirere kitameze neza abantu benshi bagera amarerije bafite amakrize kugira ngo mushobore gufasha abantu kandi mwibuke murebe iryo tangazo twashyizeho niba ubona ziriya nyuguti za subscribe zikiri umutuku nyaboneka kandaho zihinduke umweru zihinduke umweru cyangwa zihinduke indi bara ariko ntizikomeze kuba umutuku kugira ngo ndetse kandi no kukazogera kugira ngo murabizi ko twabahaye na turanayishyiraho hano ari website YouTube yaduhaye yo kureba amavideo yacu by'umwihariko ukayareba ugahitamo iyo ushaka ukayireba tutagombye kujya tuguha imwe imwe ahubwo wowe ugimara gukanda kuri iyo website video zacu zose kuva ku ya mbere kugeza kuyagiye uwo munsi uhituzibona ukahitamo iyo ushaka ukayireba nkuko tujye tubaha reference yo kuzireba rero nyaboneka mukurikize izo nama kandi mu bisharinga abantu ushaka guha abandi kubasangiza video dutanga nta bundi buryo no gukanda kuri iyo ukasharinga ugasharinga ukanda kuri iyo website ugasharinga ikiza cyayo ifite umutekano kubera ko ni YouTube yayiduhaye kuko zazindi zabaga zidafite amazina hari abantu bazihishaga inyuma bakazikiramo amavirus none iyo mpamvu YouTube yahinduye buri muntu ufite amavideo menshi imuha website ye aha abantu be kugira ngo igihe bayibonye umenye kariyo we kujya bafata ibintu batazi ibyo ari byo nicyo ngicyo ni kubwo umutekano wanyu natwe kugira ngo mwe kwishisha igihe mubonye website yacu mujye mumenya ko ifite umutekano ko YouTube ishingiye umutekano wayo kuko murabona ko ari YouTube youtube.com/@shealthcarecnmtv niyo website turayinayibaha mu nyandiko muyibone murakoze cyane.